akarere kati twatanze uburenganzira hagendewe ku masezerano. Abaturage bati baradutwara umucanga wacu nta burenganzira twatanze. Guverineri ati iki kibazo ntacyo narinze. Bibazwa akarere. Ikintu gisabwa nuko gavana agomba kujya hano akamenya icyabaye. Gavana avuga ngo bibazwa akarere. Buretse gato. Turasaba abantu bakodesha amamodoka. Barasabwa kugira amakenga mbere yo guha umuntu imodoka yawe yikanwa n'utwo dufaranga. Agira atya akagukubita karanga muntu ufite uburenganzira bwo gufata yaranga muntu kuko imodoka ni yawe. None se umuntu ajaka kuyi modoka akajya kuyibisha. Iyo bayifashe barayigurisha cyangwa bafasha umujura w'iby'imodoka akanayikoresha ibyaha. Gusa ikintu nabonye abajura bararutana. Nabo ngo babwira garibu ngo busurore waduceka iki kintu. Reka rero mbabwire uko inkuru yatangiye. Ariko nta makuru yanduhungire. Yungire nyine ngo ari binati yumvisha. Aso iminsi amaranye nawe mu biganiro ntabwo ari abiyumvisha. Nyine ngo nabahindagurira. Iriya nyandiko twasomaga ejo. Yatunguwe no kubona bayita ikinyoma. Ubwo ari ikinyoma nuko batazajyayo. Kumfite ibaruwa yaboni. Noneho iyi barwa bara notifiye. Hanyuma nduhungire he? Aravuga ati Findi. Oya buretse. Nduhungire aravuze ngo findi. Birantunguye. Ibi biganiro biri hagati ya Leta ya Kongo n'u Rwanda. Nta kintu kirimo. Ntibishoboka. Uyu munsi ikibazo Kongo ifite ni nk'umuntu wayibwira ati twabona dute makenga. Ambasaderi wa Kongo yatumijweho n'Ababiligi. Oya na Amerika iraje. Hari indi nkuru rero. Everywhere is zero between DRC and Rwanda. Ubwo se kimwe kuri kimwe? In Rwanda, Minister Therese Wagner kwamba reject the harmonized plan to neutralize the FDLR. Iki? Reject. Yanze yajugunye yatembye yarahakanye any direct dialogue with the M20s direct yanze ibiganiro amaso ku maso M23 yari iri muri waiting room ngira nya mbaza maneko mu biyaga byo hirya umva inkuru reri hari kuri ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa Gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Miki. Winjira ahakorera Rwanda Revenue, ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 07/74-480-443 cyangwa se 07/08-45-84-084. Scovia Fashion Shop, style with us. Hano hari umwarimu uvuga ati wa muntu we twarumiwe ku bijyanye na za mitasiyo z'abarimu. Ibyo nabyihorere. Twabibonye mu ngingo zitegereje Yosefu. Iyo nta kintu azayikora. Gusa nyine niba barabibonye nk'ikibazo umucunguzi wabo ubwo niwe bizeye. Mitasiyo ngewe kuri ngewe sinemera ko buri mwarimu ushaka kujya aho atuye yapfa kuhajya. Kuko ushobora gusanga hari akarere cyangwa umurenge wagize ibyago kudatunga abahanga abarimu b'abahanga cyangwa b'ibyiciro byose. Ushobora no kugera cyangwa ugasanga hari ababikubiye bose cyangwa hari uwabatwaye bose. Ariko hari umuntu ukwiye gufashwa gukora ariko hafi y'umuryango. Ni umuntu ufite uburwayi muganga yerekana kugira ngo abe mu muryango umwiteho. Ni umubyeyi ufite abana bato. Nituvuga umubyeyi ni ukureba niba abana uburyo bameze umugore wenyine atabarira ku buryo umugabo wakora kure ntacyo bitwaye cyangwa niba muri abo bana harimo n'ufite ubumuga bisaba ko bafatanya ari babiri. Ibyo bintu bigasuzumwa. Gutanga mitasiyo hakwiye kuba ari uburyo bwo gusuzuma nk'ukuntu umuganga asuzuma umurwayi. Ntagashobora kuvuga ngo inaha haba malariya abantu bose mubaha ibinini. Hanyuma z'ubwo ahubwo hari requirement nyine zisabwa kugira ngo mitasiyo ibe. Ngo ni ugushaka uwo mugurana ukavuga impamvu ari kubona ngo umaze imyaka itatu hakora. Icyo bivuga ntabwo basuzuma ikibazo cy'umuntu. Ni nk'ukuntu bavuga ko umuntu ugejeje imyaka 18 abakuze ari gushobora gusanga akuze yaragwingiye cyane
ku buryo byaba ubwenge no mu gihagararo byose ari uko ashobora gufata icyemezo nyine kidakwiye umuntu mukuru kubera ko yagwingiye ariko ko bavuze ko uwo muntu aba ari mukuru iyo bagiye kumurengera ntago bamurengera nk'umuntu ufite ikindi kibazo ni ibintu bihagaze nka stati yego tujya rero muri ya micanga karere kati twatanze uburenganzira hagendeye ku masezerano abaturage bati baradutwara umucanga wacu nta burenganzira twatanze akarere katanze karere ka Nyanza imirimo irarimbanyije abakozi bavana umucanga mu mirima y'abaturage bayishyira mu modoka nayo ikaza kuyitwara nubwo uyu mucanga uri gutwarwa na bamwe mu baturage bavuga ko nta burenganzira batanze ku masambu yabo abaganiye n'umuseke niko babivuga mwati umuntu yaje kutubohoreza ubutaka akuramo umucanga kandi nta masezerano dufitanye ntaho muzi undi nawe atubutaka bwanjye hari umugabo wabwigabije kandi nta masezerano dufitanye akavuga ko ubwo butaka burimo umucanga yabuhawe n'ubuyobozi ku ruhande rw'umushoramari ushyirwa mu majwi n'abaturage we avuga ko ibyakozwe ari uko aba baturage baguriwe uwo mucanga kandi n'amasezerano bagiranye ahari banayabonye mu nzego zitandukanye buretse gato avuga ko ibyakozwe ari uko abaturage baguriwe uwo mucanga avuga ko ibyakorewe abo baturage ari uko aba baturage baguriwe uwo mucanga kandi n'amasezerano bagiranye ahari banayabonye mu nzego zitandukanye amasezerano baguriwe arahari kandi bayabonye mu nzego zitandukanye nkomeza umbwira inkuru ati nta muntu natwariye umucanga kuko mfite amasezerano ko nabaguriye mu magambo ye ariko hari undi baguze utari abaturage ikinyamakuru gifite kopi aho abaturage bandikiye ubuyobozi bw'umurenge wa Busoro bubasaba uburenganzira bwo gutunganya neza imirima yabo bakayikoresha icyo bashaka ni mu gihe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wawo yitwa Jean Baptiste Habineza nawe agira ati nta busabe twabonye ahubwo bagurishije uwo mucanga n'abafite ibyangombwa byo kuwucukura abaturage bandikiye ubuyobozi ati ntabyo twabonye komeza unsomere kwa meya akarere ngo umuseke wamenye ko akarere ka Nyanza kahaye ibyangombwa uwo mushoramari bimwemerera gucukura uwo mucanga uri mu mirima y'abaturage bimwemerera gucukura yego Patrick Kajyambere ashinzwe umuyobozi w'akarere ka Nyanza wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu nubwa mbere menye numvishe izina rye ngo kuri iki kibazo yabanje kwerekana inyandiko ifite umutwe ugira uti amasezerano y'ubugure bw'umucanga muri iyo nyandiko harimo ko abari gucukura uwo mucanga baguze n'undi muntu nawe waguriye abaturage amasezerano agira ati amasezerano twagendeyeho dutanga ibyangombwa yayakoranye n'abaturage kandi abo twabashije kugeraho batwemereye ko ari bo bayakoze abo ni abaturage ubwo ikibazo kiri he guverineri ati iki kibazo ntacyo narinze bibazwa akarere abaje niba icyo agiye gukora kugira ngo ubuyobozi bufite utwo turere mu nshingano niyatanga igisubizo asaba abaturage ko bavuga ko barenganye bakifuza kurenganura abaturage bati umuntu turi kubona hano harimo ibintu bibiri kuba gavana atazi ikibazo ntibikuraho ko aguma ari gavana byanashoboka rwose ariko katusubira inyuma haje umugabo witwa Shadadi agura wenda n'abaturage noneho Shadadi gucukuraho asanga bidakunda agurisha uwitwa Romeo Romeo ni urimo gucukura abaturage babonye uwitwa Romeo basanga siwe wenda bagurishije ubwo ariko nibigendeye kuri iyi nkuru basanga siwe bagurisha bavuga bati wenda uwo twagushashwa ko yarabitaye akagenda ngira ngo tukuremo uyu waje tutazi ubwo nje ku ruhande rw'ugura rwa leta n'abandi bantu ariko nanone abaturage bandikiye umurenge bavuga ngo reka twikoreshereze amasambu yacu ariko nanone kuba mu butaka bw'umuturage hari umucanga ntabwo bimuha uburenganzira bwo gucukura umucanga yego hari ibisabwa yego kuba mfite umucanga mu butaka bwanjye kuba hagaragaramo amabuye y'agaciro ntabwo bimuha uburenganzira bwo gucukura umucanga n'amabuye y'agaciro birahuza cyane cyangwa gutunganya akasegereti za kariyeri byose cyangwa kariyeri kuyora imicanga guhonda amabuye gucukura amabuye y'agaciro
hari urwego rushinzwe gutanga ibyo byangombwa hari n'ibitangwa n'akarere bibashingiye ku kigiye gukorwa ibi byo kuyora bitari ukuvuga ngo barajya mu ikuzimu ikibazo rero kiri hano niba abaturage barandikiye umurenge ntubwo nibaruha kandi umunyamakuru n'abaturage bafasha amabaruha bandikiye ubuyobozi nonaha ikintu gisabwa nuko gavana agomba kujya hano akamenya icyabaye gavana sindiye bimukura pfiriya ni pfiriya hehe zakari biri mu mugi gatoya biri mu karere akorera havuga ngo bibazwa karere aha gati ndahazi naho ruhanga ifatanira na busoro Pluto na Nyanza na Nyanza si kure ni mawo hagati ni kure y'iki harimo na kamisiyo Oya nakavamo ku kilometer 3 byagira. Ubuye ntabwo ntabwo ahindura karere. Ashobora kunyura mu ruhanga akagaruka. Oya, iyo uvuye ku karere ujya mu burako karere nanone. Ibirometero 3 byageze. Ntabwo ikibazo kayitesa afite ari misiyo. Na Messi cyo kibazo afite. Ikibazo kiganirwa hano si misiyo. Ikibazo kirimo kuganirwa hano. Aba baturage barashaka kwisubira umushoramari. Babonye bari bacyo gishoboka batanze umushoramari yaraje abwira asanga umuntu ufite umurima nk'uyu wuzuye umucanga n'ubundi yahingagaho ntiyeze yego arambwa ati ngo ibihumbi 200 arayafata none yagiye kubona bona imodoka imwe iragiye ipakiye umucanga bayishyura 200 imodoka imwe kandi bamaze kuhacukura mu murima we imodoka 400 agatanya akavuga ati turahombye bari hari nabamuhaye makuru cyangwa akaza nabandi bakavuga ati nyamara nge nagubaye cyangwa akaba hari undi uvuga ati nimukura mu yugenda bahaye ibyo byose ubuyobozi bukuye kubisuzuma cyangwa se nkuko bisanzwe iteka uko bihiye bihombye n'itaje hindura amasaha abaturage hakaba hano hari igikorwa kiri hagati y'abarimo kugura n'abayobozi barimo gufata abaturage bisinjije bise injije bakabakubirana sibyo bavuga ati nimwemere bazajya bahudufaranga niki bakagenda bakavuga ati bu bazajya kuvuza induru tumaze gukura amayacu ariko ibyo byangombwa byo kugura ntibihari ibyangombwa byo kugura muri iyi nkuru usibye amasezerano bavuga ngo yabaye abatura uwo urimo kuvuga ko yaguze niyerekane amasezerano ari hagati ye na Scovia wa nyirubutaka numero A icyakabiri abaturage bageze aho babibwira umunyamakuru ntabwo bigeze barema inama n'imwe ngo bakomplaining mu nama cyangwa batanga ibibazo byabo ku bayobozi babo b'umurenge baba karere cyangwa iki muri nteko z'abaturage wenda kwandika tuvuga ko hari n'igihe bakandika ntigereyo reka kuko ko babe barabonye urwiyemezamirimo ataraje aho wenda basaba aho wenda basabaga gukoresha ubutaka bwabo buretse gato yagarutse basaba gukoresha ubutaka bwa ko rwemeza mirimo atagarutse eh wowe baragiranye amasezerano uwo wa mbere baramwemera amasezerano yavuga ko agomba kumara igihe kingana iki ahubwo nibyo bitari amasezerano yagomba ubwo bararebye ati umuntu utaragarutse rero tukatubonye bashaka kwisubiza ibyabo cyangwa yaranacukuye buretse gato niba be rwemeza amasezerano arahari na kare kavuga ngo arayo tubitse rwemeza mirimo wa mbere niba bamwemera yabaguriye cyangwa bakodeshe kuhakorera igihe kingana iki niba yarabaguriye burundu ntacyo babaza nashaka ntagaruke ntabwo ari iwabo nahe nyine yashatse yahashyiramo washaka niba barakodesha igihe cy'imyaka 5 hakaba hashize 4 nawe yashatse undi abahatije afite undi bakorana ni nko kwatira ibyo ntago bibareba ariko ntibikuraho ko ubuyobozi bukwiye kureba iki kintu bukagiha umucyo ntibyitazasanga abakozi b'uyu muntu ucukura bagiyemo barwana n'abanyiri umurimo batemanira yee barwana ariko buryo kwa mucanga harahepfo ngo ni marishyushye marishyushye ahubwo abaturageshwa ko hari urabona ahubwo baratinze kuyimenya urabona hari urabona nk'ahantu hantu hubatse inganda hari mu mirimo y'abaturage n'uwari w'abaturage bamenye ikigiye kuba basomye iteganyagihe akaza kuvuga ati ubutaka hano nangahe akagura nka hegitari 3 kuri miliyoni 20 umuturage agaserebura akayamuha akagenda akaba atuye ibumbogo epfiriye bwacya akabagiye ku isoko Romeo waguze akababwa ati hegitari 3 uruganda rugiye kujyamo n'uruhe ati nurukora ibi n'ibi ati genda ashakamo hegitari gusa miliyoni 200 wa muturage yaba yicaye inkuru ya mutaho ko aho yaguze miliyoni 20 harimo miliyoni 600
akarwara bya bindi inyana zirwariyo zonsa amata menshi ikibagarira asanga ari nabamwe mu buto tujya twumva umuntu yiyahuye bashaka cyamwishe bashaka cyamwishe bagakibura kuri miliyoni 5 aje arebye uburyo nyiri uwaguza akuyemo umudugudu w'inzu nka 40 n'isambu kwa yigenje yaraje aza kumwaka kubuyede ndapfuye ariko yabaye imfura yego hanyuma rero mu bidindiza uburezi gasabo groupe scolaire shango bibwe ibitabo igihumbi mu buryo bw'amayobera ibitabo byanyuze mu mwuka umuntu afashe imfunguzo ariko arafunguraho bibi ubwo ni uzaho biri bibliotheque ariko munzi ibitabo igihumbi ntabwo ushaka kujya mu modoka y'ivati ntabwo byajyamo byahago byahaguruka ibitabo igihumbi icyabayeho cyo nakagambane wowe rega barapakura n'ugutindura ibitabo igihumbi haje dayihatsu ubunga bari nayigenda yika gutya so baricara bakajya barebana ngo babuze uko bigisha turategura dute oya birasobanurwa oya uburezi bwo bufite ikibazo ibyo nabyo ni ibibazo bije kuri Yosefu uburezi bufite ikibazo udashaka kubona uko wita ibibazo afite ibibazo kandi ni iminsi mike ya dusa ariko ibitabo ibitabo kama bifite amakashe ugasanga ibyo byari bigipakiye bishobora kuba byari bishya ari bizakora uyu mwaka bagahita babitanga ubu bishobora kuba biri muri mashuri yigenga baguze cyane rwose umuntu wabijyanye ariko yari afite isuku hano hantu rigarimo akagamba ngo ntabwo turamenya aho byarengeye byarabuze ntabwo umubare nahita nkubona none ariko ni byinshi wagira ngo ni ihene bari baragiye ku buryo babibaho yakatubikurikira umuyobozi w'urwunge rw'amashuri rwasha yanze kuvuga umubare Valentine Nyirahabimana ntabwo ni byinshi mureke tubanze tubikurikirane yanze kuvuga ngo batije birababaze ariko nyine ubwo ibyo ntacyo bitwaye iyo bigenze bityo se aba amashuri yaratangiye rebu na nesa bakora iki ibyo byo bireba rebu ngo nta hantu namwe hangijwe kuri iyo nzu nta nzugirwa hari umuntu wafunguye arabarabijyana akubwira urumva ari umwe ubundi bavuti bavuti hari umuntu ufite urufunguzo n'abakarani n'abakarani ahako ntimurajyana ahantu ibitabo najyanye nyigeze kujyana ahantu ibitabo nk'ibihumbi bibiri tubijyana muri dayihatsu iyo agendaga ibitabo iri hasi ibitabo biranaremera reka no kubipakurura umuntu umwe n'ibihumbi bari bubicunda bitanu hariya ntuza izamo impapuro irimo impapuro zingahe ibiro nka bitatu buriya ibiro bitatu ibamo impapuro zingahe ni nyinshi ibamo 600 ndagira ngo urebe za mpapuro zari sisa gusara noneho ntushobora kuyiteza ikiganza oya n'igice cyayo biragoye ngayo ngo kubwo burahadindirira nyine cyangwa bazabibaza bazabibaza ubutaha wagira ngo abanyeshuri bari kuba bariga bisaba bari kumpyuta mwarimu ari kwidokimenta oya uzi ikintu gihari se barimo bariga gushushanya nabyo ntitwahoze tuvuga ngo abantu biga computer science banza bagashushanya itwarayishushanyije ko se gukizoshye ugashushanya computer ushushanyisha suri uzi ko ari imbyo nahoze mvuga ni nk'ubu mutekereze tugize ibyago abafundi bakiga gushushanya kuko nk'ubu urebye iyi ntuza iyo nzi kuri inyuma kuri iyo screen yo muri BlackRock uyu ni umudesigner w'umufundi wakoze izi nzu nizo arimo kubaka yego noneho tekereza iyo yiga kuzishushanya akaba atarigeze yiga kugereka ibuye ku rindi noneho amasaha yo kurigerekaho akagera atari umunyeshuri ari umukozi yagereka iki umucanga murebe ibyo baba bamenye reba nk'izo ntuzo baba bagiye kumena mutekereze biriya bintu yarabishushanyije gusa ntazi kubifunga nk'abaferayi urushije nari ndimo ntanga ntuza nkajya maza ntimutekereze abantu bo muri korali mirasire bazishushanya baragiye ku ikosi yo gushushanya imbunda no gushyiramo amasasu babishushanya igihe kikagira bakavuga ati mwambarire itabaro twagiye aduduye ntagateguza ntuzi ukuntu bayigize ntuzi ukuntu bayoza bayifungura kuko se nabyo ni ikibazo n'inzira namwe mugenda mwicaye imodoka bayigurisha bate imodoka umvikana na nyirayo ukasuzuma niba ari nzima ukajyana amasezerano kwa noteri kwa noteri mukandikirana hajemo noteri ndi pariti ya gatatu noneho mwamara kwandika kwa noteri ukamwishyura imodoka yose bigushize kwa noteri ubundi nibwo buryo buhari nta handi
ibintu byose bigurishwa bisigaye bibera kwa noteri byitwa abagabo n'abagore baza gutanga ubuhamya n'ibigikora kugira ngo binyure mu mucyo mu mucyo noneho nkagurisha kwa noteri tugura n'abagurisha tugatanga ibyangombwa byacu twarangiza tukazafata bya ntuza yo kwa noteri dufite tukajya kwidekarara mu irembo kugira ngo dusabe gukora mitasiyo noneho na ya plaque yari ku modoka yawe wangurishije Rwanda Revenue ikayisigarana ikampa plaque yanjye nshya ikayihuza n'amazina yanjye n'ibyangombwa byanjye ubusama akabavuye mu batunzi iyo modoka ibaye iyanjye nuko imodoka igurishwa inyarugenge iyo biri hagataho nyine se bitararangira ahubwo se birashoboka ko ibyo byakorwa iyo muherekanyije amafaranga undahita afunga yicara mu modoka akigendera mu kazi akabijyamo ubu ntago mitasi iberaho haza procedure za nyuma zindi zo gukurikirana irembo ariko ikibazo nuza kureba aba bantu bari buyazanye ikeka ntabwo ari babajura bo kwiba ngo bagurishe ngo bakatakate yego ntago nababwiye inkuru twa twicaye iwacu mu gitondo umugabo arabyuka agiye kureba imodoka yasanga ntayihari urugo abyutse itana itigeze arareba ati ko ntakiri aboniri mu nzu asohotse aravuga ati se umuzamu wanjye sigaye azi gutwara imodoka yayisohoye hari ikintu kitagushyikira yashaka guha ibisinga aratsa bashaka imodoka urumva ntago hari urupangu ni kwa kuntu umuntu aparika imbere y'umuryango we atarubaka urupangu imodoka irabura nuko bahamagara inzego zose bahamagara RIB bahamagara polisi kubura imodoka kwibwa ubwo aferi birabaye barahize kera akabaye baza kuyisanga ahantu iyo mungu urabona zino kamera zo ku mihanda barakubwira bakavuga bati iyi modoka koko bavuze ngiyi yageze aha ica kuri iyi kamera ariko ntiyegeze kuri iriya yaburiye aha hagati batangira gushakira kuri iyo nzira aho yakatiraho kuko urumva niba kamera yo mu giporoso yakubonye ariko iyo iyi Kanombe no kumurindi ntikubone nguvuga ngo uraho tu niya Kimironko ruguru ntikubone uzamu uri hano uri mu byo kumushumba none bagahiga araza basanga yayishwanyaguze hasigaye igipamparata hasigaye bino murebe inyuma mukavuga ngo iyi modoka ni nziza igikari kaze ubwo tuboro twose tw'imbere udutebe imbere yayimazemo ubwo se nta rifani yari hari yo gutunda ahubwo birumvikana haba jensi ntabwo batwara mutekano kwa bubo urumva nk'intebe aya ndetse ko bayizanye ku mutwe yayindegiye kwatsa stade Nyamirambo se umva ikintu gihari hari imodoka zitakinjira mu Rwanda batakemera ko ziza mu gihugu ko zikuze hari n'izitwarirwa ahantu zitakiza gutya hari imodoka zishaje leta itakemera ko zinjira ku butaka zakozwe kera nk'ubu hari imodoka hari nk'imodoka ingana nanjye nari n'izikuruta hari igikamyo njya mbona cy'umweru kandi nkizi kera bakanga ko zinjira uko banga rero ku imodoka umuntu ayifunga neza biragoye muri moteri biba birimo sinzi ahantu biba hari ibyo bamenye neza ko hari ya kera bakanga kwemera izo modoka ntibemere ko ziza iyo rero hari ubwoko bw'imodoka butakinjira muri icyo gihugu PS zazo nazo abazirangwa ntibazirangura ubwo ziba zirimo kugira gutara ziza nasa zikoresha iki ku imodoka zitakinjira azizanye ko atazi zisigaye mu gihugu zitarapfa zabaye bikankarati barimo gushwanyaguza yahomba bagatangira kubura PS abo bajura rero ntabwo abayiba imodoka inshuro nyinshi yo kugendamo nubwo bitakuraho abari muri ubwo bwoko kuri izo zitemewe kuza baba baziba kugira ngo bakuremo PS noneho bajye kuba arizo bagurisha kuko abacuruzi batakizana PS ariko hari nabi imodoka da akayiba wita ikambuka ikagigoma inyuza hinyura dusomera utubwire uko yari yavuze ko byagenze bite umva nta majwi se ya Thierry hari amajwi ufite Theo niba uyafite barayaduha kugira ngo twumva byivugira abantu bakodesha imodoka turabagenera ubutumwa mu buryo bwa rusange twavuga ko bagomba kugira amakenga iyo tuvuga amakenga hano ni ugushishoza nta kindi tuba tuvuga gushishoza niko kugira amakenga nicyo dusaba abantu ntabwo umuntu uje akubwira imari
ishyushye uje kubwira igiciro gitoya ujye wibaza ariko umuntu impuha mfitiye nizi barasabwa kugira amakenga mbere yo guha umuntu imodoka yawe ngo ayitware banza umenye uyihaye umenye aho ataha ndetse uverifiye n'ibyangombwa kuko twabonye ko agira icyo akagukubita karanga muntu ufite uburenganzira bwo gufata yaranga muntu ukayitegereza kuko imodoka ni yawe ukayiha umuntu uzi ndetse ukamenya naho ataha kuko twabonye ko aba bantu babikora si ubwa mbere abantu bakodeshejwe imodoka abantu bagakodesha imodoka bakajya kuzikoresha ibyaha si ubwa mbere twicaye hano tubivuga muza abasore bigeze gufatwa bakoteshaga imodoka bakajya gusambanyirizamo abakobwa bahuriye nabo ku kintu bita tinda ya app yitwa tinda murabyibuka abakodeshaga imodoka bakajya kuzibisha n'abasore bicaga imodoka bakongera bakazikora bagakodesha imodoka bakajya kuzibiramo ibintu murabyibuka ibyo byose turasaba abantu bakodesha amamodoka yikanwa n'utwo dufaranga kudufaranga gushukisha kuko gukodesha imodoka umuntu akajya kuyikoresha ibyaha niwe wa mbere ukurikirana uriya muntu aramutse abuze byakugora cyane kuvuga ukuntu iyo modoka yafatiwe mu byaha ntaho uhuriye nayo ku cyo dr avuga harimo ibyiciro bibiri nyine harimo abona avugaga ariko hariho n'uza nyine akayikodesha cyaburiwe izina umuntu akaza agakodesha fuso akajya gupakira ibintu ariko ari ukwimuka cyangwa asanzwe apakira nk'ibirayi n'amakara cyangwa ibindi bitewe n'ikimodoka izana yagera mu nzira ariko agashyiramo forode iyo bafashe forode n'imodoka ivugwaho ku itegeko rya Afurika y'Uburasirazuba imodoka yafatiwe muri forode itezwa cyamunara iyo n'ibyayo byose noneho imodoka ya Scovia yakodeshejwe Sam imodoka yanjye bakayiteza cyamunara kubera Sam kusobanura ko imodoka ari iyanjye atari iya Sam ntacyo bivuze kuba narakodesheje umuntu ukora ibyaha nanjye ngomba kwakira igihano no guhakana ko mudakoranye biranagoye cyangwa se no kuvuga ko utari wa mutumye nabyo bikanga nawe bakagufunga mwagiranye amasezerano akarashyaho n'icyo agiye kuyikoresha igihe akoresha ibindi ndumva baba kubangamiye akenshi ibintu nk'ibyo byari igihe mudakorana n'amasezerano mwumvikana urumva tuvuge nk'umushoferi ushanjwe apakira afite izino modoka zitwara amabuye zibenura nkamubwira rero muri iki cyumweru mfite ubukwe ndimo ntegura bw'umuvandimwe cyangwa bwanjye ntabwo ndi bube nkora akambwira ati se wayinkodesheje ko ku munsi nzajya nkubera isa 40 undi ati ariko imodoka niyo uzayifate neza ni umuntu basanzwe baziranye akayimuha iyo bayifatiye mu cya bayiteza cyamunara n'igihe nawe bajya kuzana bakagufunga harimo akarengane gashingiye ku kutubaha amategeko no kudashishoza aribyo tsiyeri yavuze kutubaha amategeko ku ruhande rwanda rwanjye ngewe wakodesheje imodoka ayahe mategeko amategeko yari ahari nuko ngena bwandikirane na Samu uhaye imodoka ubwoko purake iminsi 5 kuyikodesha kujya uzana amabuye mu byombo nk'uko yari isanzwe ariko kazikora hanyuma ku munsi ukazajya umvera isa angana gutya kuri nomero de konte cyangwa mobo nta kindi wemereye kuyikoresha ibi ni byo tugiranye amasezerano ko ari byo izakora ibizarenga kuri ibi uzabyirengere mu rwego rw'amategeko basa kuyo gahari baguha baka ukabyandika notera akanotifiya akajya ku kazi nanjye nkajya mugashyiraho n'amarangamuntu yanyu n'amarangamuntu n'ibiki ibyo bihari wabikoze neza umushingamategeko areba ese koko uyu muntu wari wanditse ibi bintu byose akandika ko ugiye kuyikoresha ibi bakaba bayifatiye mu bindi biragaragara ko mwajyanye kandi ubona yarakodeshaga yayihaye umuntu wowe umushinza
biragusaba ukuntu uvuga ukuntu ayo masezerano atariyo. None niba ntaho byanditse muri ryategeko uyu ari kutubwira rya staff. Ndavuga itegeko ry'iyi. Niba iyo clause ntahiteganye. Ariko umucamanza ashobora gukoresha logique y'inyina. Ntabwo umucamanza afunze avuga ko ibyafashwe muri fraude n'ibyari bipakiye bitezwe cyamunara. Ariko nibivuga ko none se umuntu aje akakwiba imodoka akajya kuyibisha. Iyo bayifashe barayigurisha cyangwa baba bafasha umujura wibye imodoka akanayikoresha ibyaha. Akaba gushishoza. Nk'aba bafashwe bakekwa ko baziba. Niba harimo uwayifashe noneho ikaba yaranafatiwe muri cyamunara. Bakaza kumenya ko imodoka ari ya Sakovia irava kuri cyamunara byinsira. Bayiye Sakovia kuko ngewe nanjye nari natanze ikirego mu babuze imodoka. None ibonetse ahubwo iri mu cyaha. Yego. Barayikirininga kuko ntabwo ari ngewe wakoze icyo cyaha. Icyo kintu abantu bacyumve neza gusa ikintu nabonye abajura bararutana nako abakekwa kwibata nabo ngo babwira garibu ngo ubusurane wadukekaho iki kintu none se ngo babikora bata ese ubwo barakekwa muraza mukagirana amasezerano ko umuti umukodesheje we yagenda yamara gukubita mu rufunguzo agiye nawe ugiye aguha amafaranga agatagira akabati okay mari yabonetse harakamodoka mfite kagurishwa. Ibyangombwa kandi by'imodoka babihana n'imodoka yakodeshejwe. Ubu rero weto fata ibindi bintu mu mana guhana n'ibyangombwa. None se wagenda imodoka udafite carte jaune? Ntabwo byashoboka. No mu byangombwa hano wayabonaga. Ubu urumva gurisha nk'uwihuta akamubwira ati "Wa dore uko bigenda." Oya, hari ibindi turabikurikirana. Oya, dore uko bigenda. Bano baba bagurisha, urumva niba njye ngiye kugura imodoka yanditseho Shadad. Ndamubaza kuki ngiye kugura na Samuel. Samuel ari ikindi komisiyo. No Samuel wahoze hari ukuntu nguri imodoka. Sinkore mitasiyo nawe. Nkongera nkayigurisha undi. Ariko iyo tugiye gukora mitasiyo we wari hagataho. Nibibanza nyine. Wowe ntacyo ubukoramo. Ariko icyo ukora unyere ko wayikuyeho. Agahitaza akaba ariwe tugirana amasezerano. Ashatse ubwo yanakugarikirana. Oya ntabwo akugarika. Ni ibintu bisanzwe kuko imodoka imbere noteri ntabwo hari amasezerano samu nange abashaka kwimuvaho kuko narashaka avuga ati mwiyandukuzeho birangire. Ngewe na samu twaguze imodoka twiyandukuza mpitanye kugurisha. Yego. Ariko iyo nje kuyikugurisha samu byanga bikunda muri iyo ntuza zamu ugomba kuza kuko niwe cyanditse kuri carte jaune ntunzi. Carte jaune se ntihinduka nyine iyo ukoze mitasiyo byose babihindutse. Iyo igituma biba bikimuriho mitasiyo bitaraba ari nayo mpamvu polisi n'izindi nzego zisaba ko abantu bakora mitasiyo kuko n'ubu bujura bw'uruhererekane hari n'uyigusigira akagenda hakabura cyokora iyo atarimo. None aba baguzi hano bizi modoka baziguze zizinjurana zifite ibipapuro bibana bashutswe n'utufaranga duke yumvise agiye kuyibona. Harimo ibintu bibiri, niba yafashe carte jaune akikoza hepfo hariya bakamucapira indi y'ikiwane nkuko n'amarangamuntu yabo ari amacapane n'irangamuntu bakazigira ibiwane ibintu byose bagakora pirate bakabizana. Nge naza kugura, nge urimo kugura ntabwo ni inzobere mu kumenya carte jaune ya pirate n'itari pirate. N'irangamuntu niwe yasohotse ari ikarita cyokora ka kantu urabona nka kari akantu ko hasi kaba ku marangamuntu kaba kanditseho kariya kaba ugira ngo basize utuntu twirabura. Abahanga mu kureba hariya nimwo abafite ibikoresho byemewe nimwo bacisha bakabona ko irangamuntu ari yanjye cyangwa atari yanjye. Noteri yabasha kuyibona ariko noteri nange ugura n'ugurisha haga amaso yacu abibona. Ndumva noteri bitewe n'ukuntu na serivisi n'amafaranga sishyurwa se. Oya, nubwo yaba yishyurwa amafaranga umwishyura noteri ntago noteri ikintu adashobora gukora ahubwo no kuba atabyitaho. Noteri ikintu adashobora gukora ntashobora gukora amasezerano y'umuntu urimo kumuha fotokopi. Ikarita y'irangamuntu bakayifotorora yego barangiza bakaguha ugasinyaho nawe agasinya kagutera kashe igikashe gitukura ariko irangamuntu ushobora kumudetektira ikintu oya nyine we fotokopi ntayifata ibyo ntabyita. None utu turangamuntu twebo hano bagaragaje ni fake. Ni fake ariko ari ugiye gufotoza ari irangamuntu ya fake we wayimenye. Wowe irangamuntu ya fake Scovia na noteri turimo tugura ntago tubimenya bizwi n'uwayizanye kuko zikoze kimwe n'ikarita n'izindi cyane rwose sibyo. Urugo wase ahubwo no kubitekereza ushaka kudahita ntacyo wabitekereza amafaranga yahisanga ni make amafaranga noteri we wimubara amafaranga kuko ushobora gusanga wamwishyura 5,000.
hagi byo rero byatuma ufata ikintu cy'ikiwani ngo cyemere ariko ikiba gihari uyu muntu waguze imodoka yinjurano kandi bazanye nkuko ribu ikeka ko bino bintu babikoze ari biwani nabanyiru bwite bakaba byivugira bakabizana uwaguze ntekereza ko nta cyaha yakoze yego nta ko se kuratanyuze mu nzira nzima iziye nzira satanyuze zimwe za noteri ntabwo banyuzemo bano yinshu kuri nyine ndimo ndavuga wende uwo nuwo bakubiranyije agura n'umuntu azi igituma ari buhombe nuko atakujije procedure ariko nta cyaha yakoze rego ngo ari n'igihe atakubakubiranyije hari igihe atarubakubiranyije ubwo wabwira ati wowe gintu nzanira imodoka upfa kuyizana cyangwa akaba ari umujura ugurisha undi ahubwo niwe ushaka kuba gusa nanone mu mategeko kwemera icyaha kwemera icyaha ntibivuga ko wakoze icyaha ushobora no gukemerera hariya ubundi umuntu atsindwa n'ibyo yemera n'ibyo atabasha kwisobanura uretse gato iri tsinda rishobora kuza hano ryemera ryigiza abana beza tuturebye urabona twababajura ariko bafite bosi ukora iyi diru ashobora kuba yiba n'imodoka mu karere kose Uganda Tanzania zigahurira ku isoko runaka abantu hari documentaire yigeze kubona y'imodoka zibwa muri Canada bakagisanga muri Ghana noneho yamara kubaka icyo kintu uwo bafasha akajya yemera ko abikora nkawe kugira ngo ya kampani idasenyuka akanambwira ati wejya kuri gereza ntabwo umugore n'abana bazagira icyo babura nawe avoka ati nari akandi numara kugerayo ndaza kureba se ntuza tubigire kuko niwe mwiza nari ariko kankubaze wari wabona umuntu wakatiwe biriya birashobokara narabirose cyane narabyumvise warabirose shadada amaze kumenya oya hari ibintu utekereza umuntu akumva ko wabirose umuntu ngo bakamukatira nk'imyaka nk'itanu noneho bakamurekura nta bujurire n'igihano kitarangiye urumva ko izo ari inzozi urumva atari inzozi inzozi umuntu bakamukata nk'imyaka dore twicaye aha bakatiye onurabo bureka tuvuguzwe bambosi ubutore ntore nsenka y'uburezi barayimukubise barangiza twaba twicaye aha nta bujurire nta mbabazi nta kurangiza igihano tugasanga ari Nyarugenge mukazahura nko mu rusengero rimwe noneho buretse gatose umuntu umwe ntashobora kwiyakira imbabazi perezida akaba yazimukoma iyo perezida atanze imbabazi batanga itangazo uzi kugira ngo perezida atange imbabazi imbabazi za perezida biravugwa oya niyo yaba ari umuntu umwe bisaba ko aba yamazemo kimwe cya kabiri cy'igifungo yakatiwe oya icyo kiri ukwacyo hari n'uwo bakatira nimugoroba perezida itegeko rimwemera kumurekura mu gitondo umuntu atajya arekura ni umuntu ugifite procedure yo kuburana hakirimo karitiye iyo wabu ako kantu cya kimwe cya kabiri se kavuyemo hari oya hari kimwe cya kane cya kindi minisitiri w'ubutabera asuzuma akareba ko abantu bitwaye neza kandi bamaze icyo gihe hari nabo perezida nawe ngira ngo nabo ngabo barimo n'abandi hakaba n'imbabazi kwa rumura gusaba akareba ko hari ibyaha bidakorwaho yego bidatangirwaho imbabazi ibyaha by'ubugome ariko nanone hari igihe usanga uwo muntu wakoze icyaha cy'ubugome ararwaye arakuze cyangwa ni diporomasi cyangwa ni umudiporomate kubera impamvu za politiki n'izindi bagafata icyemezo cyo kujya gute kumurekura ibyo byose arabyemerewe iwo perezida atemerera nk'uwo hari umuntu ufite amakuru ko hari nk'ibibazo ashaka gutanga agahita yiruka yumva ari muri icyo cyiciro akajya gukuraho ubujurire bwe kuko hariyo ubujurire mu rukiko warajuriye wowe ntabwo kureba kuko wowe ntabwo ufunze uraburana ukitwa umuburanyi yego aba batipe rero hari igihe ariko nk'uwo muntu navugaga bari kuri hatabaye ibyo byose warabirose n'inzozi hari ukuntu uryama ufite umusego uryamye nabi wiseguye utyo ugasinzira ijosi rikavunika ukarota inzozi naraye ndose izo ni inzozi nziza naraye ndose nuko urumva ni ndota se nuko ngo kuko narose nkaba numva bigize ntabwo yego kuri inzozi
natanze urugero ku muntu uzwe uriya we kumurekwa noneho n'ibyapfa koroha kuko bamurekuye tugahora nawe inyarugenge hashya najya mbabwira nti yuhu munabare munabare ndamubonye batubonye ndamubonye ni mama ya Mungu bakayo bati this is covid yasaze kumubona ndamubonye batindeze nkarinda ngeri ndera nkivuga ko namubonye naba bantu rero bakora ibi bikorwa byo kwiba nibindi hari igihe yemera icyaha ariko atari we nyiri icyaha agira ngo gusa sheni dacika sheni dacika kandi bishobora bikomeye bakaba bakamurwanaho ku buryo kumufunguza bakanda buto neza bigatuma imera nka gereza zo hanze turi barakanda ngo ikiryango kigata kifungura kikarangara tayashi ayo nguko nzanira izindi nkuru ariko nta makuru ya nduhungire yugire nyine ngo ari binati yumvisha kutumva byo ntacyo nabonye dufite n'umucamanza wananiwe kwiyumvisha ibintu ariko arangije afunga umuntu yatanzakanye nagaruka neza azagaruka uyu mucamanza yabuze ikintu afungira umuntu aravuga ati ntabwo nimvisha ikintu uyu mwana ibi bintu bivuga sibyo oya kumva aravuga ati sinimvisha ikintu uyu mwana yiyahuye ariko nanone ntibambwira ikintu ari we wamwishe ubugiye hari yareka mbe usohoka gute abantu ntibakubona nawe ukambwira ngo warasohotse ngo ubonana n'umuntu wo hanze ari ku munzi wawe nta muntu wakubonye ugenda kandi umuntu wo hanze abyemera ati nananiwe kubyumva rero kuba umucamanza amategeko aho ko yigenga kuba atarumvise ibintu nta gitangaje kuba nduhungira ambasada nako minisitiri ku ambasaderi byaratuzonze nyine ushobora kugira ngo uhagarare igihugu minisitiri w'ububanyi n'amahanga kuba atiyumvisha ukuntu Kongo asubiye iminsi amaranye nawe mu biganiro ntabwo ari abiyumvisha nyine abona bahindagurira twemeranye ibintu mu gitondo ukabona babaye abandi akayikwamba agenda abona ari imbere urabona kwamba nibamba nubwo kayikwamba na rutundura nabe na rutundura wenda yarazaga ukabyemera we yarafashe icyemezo cyane ndabihakanye mu gihe kayikwamba bavuze ndabyanze urabona ko batandukanye rutundura yaremeraga agasinya bakagenda yagera akabihakana uyu rero we arabyanga somera ngo nduhungire afite ikibazo kandi mu cyayi numva ibibazo bya nduhungire yego ambassador Olivier nduhungire he Jean Pierre Jean Patrick bazamuzitabatu yatangaje ko yatunguwe n'uburyarya bwa Congo nyuma yo kwita ikinyoma inyandiko bigaragara ko ari umwimerere kandi yukuri yakozwe mu buryo bw'ibanga ku mugambi wo guha ikaza abanyarwanda barimo bahamijwe gukora genocide ngewe ikibazo mfite iriya nyandiko twasomaga ejo yatunguwe no kubona bayita ikinyoma noneho ubwo ari ikinyoma nuko batazajyayo guverinoma ya Congo yavuze ko ndamubwira ngo hajya bakubeshye tubwo bambeshye oya urumva niba inyandiko inyoma sibyo ntabwo abo bantu bazajyayo ko mfite hano ko mfite ibaruwa ya Oni yahaye ibaruwa se singiye hano siyo banotifiye kuri minisiteri yimpere nabimuhaye byose hari ibaruwa ya Oni mwa iriya iriho iriho Roni si ikarita yisi gutya ifite ukuntu izengurutse mu kuntu ya ifite United Nation ivuga ati International Residual Mechanism for Criminal Tribunal ni iyise bashyizemo ko ari feke ni yo ya RMCT iyi ni iya Congo iriya ni yayindi bavugaga ya feke ni yayindi ya Roni ngiriya Roni yaje sasa note verbale confidentielle ekture none se kuyisoma yabonetse none se ko nange nyisanze ku mbuga nkoranyambaga ariko abantu uyu we ntabwo afite umutwe munini nka wa wundi reka ndarega ndye mbisanze ku mbuga nkoranyambaga ni gute wabwira ko ibintu ari ibanga niba se ko babikoba ni ibanga ryabo ariko hari uwari mena kuva rero hari uwari abacitse Congo ashobora kuba nta password ibayo muri baruwa ifite nomero 0100557 Ema ae akarugo kaberamye CN bintu byinshi ni bya ERMCT gutyo cyangwa se TP inkuru iyi barwa iravuga ko ba bantu bazi ko bajyanywe muri Niger ku itariki 15 z'ukwezi kwa 2021 yego kugira ngo bajyeyo bajye gukorerayo reinstallation yabo wowe ntagurangiza nukubayo eh
aricyo gihugu cyabashe kubara. Eh none haba abantu nibwo byemejwe ko bazajyayo bahagera ku itariki 6 z'ukwa 12/2021. Abo nabagabo batandatu ejo twarabavuze hanyuma bigendeye kandi ku bintu bya diplomasi ko nabibona leta ya Nigeria yahise ivuga ko abo baturage b'abanyarwanda barangije ibihano byabo ko bagomba cyangwa se hari ibiganiro bishobora kubajyana tu repatrier des acquittés d'ITPR vers RDC kujya kwibera nyina guhoye kugira ngo babohereze muri Congo Kinshasa babariho bajya kwibera none hiyibarwa niyo ministeri y'ubanye n'amahanga y'u Rwanda yaboneye barayinotifiya kuko yasohotse ku itariki 6 z'ukwezi kigaruka cyane cyane ku makuru yo muri Congo ni wa mbere wasohoye inkuru ivuga ko ino dokima ari fo hanyuma nduhungire he ambasaderi ministri aravuga ati birantunguye kandi iyo nyandiko nduhungire avuga gutyo yatunguye nayo ati inyandiko yashyizweho umukono n'umuyobozi w'ibiro bya perezida wa RDC Congo ni igaragaza ibiganiro byari bigiye guhagararirwamo Tshisekedi yego byari bigamije gusaba leta ya Nigeria kwemerera abanyarwanda batandatu uburenganzira bwo kujya muri RDC unasomye ni ibarwa ya bwana umuntu wo muri oni izina rya sindizi ndiravuga ko niyo cyanduhungiye RDC yemeye kwakira no guhobwisanzura abanyarwanda bahoze muri leta y'abatabazi yagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi basanzwe baba mu gihugu cya Nigeria idakwiye kubikora yihishahisha findi kashobira rutwa ntuzaragira oya buretse ubu bungira avuze ngo findi oya ndimo ndavuga ndi idakuye aravuze ngo idakuye kubikora yihishaje ariko kurikije ukuntu abivuze mu gifaransa nibyo ni findi jiri twanu ko sabaro face au moins ça se cache dernier son petit ndagira ngo mbame findi rutwa na sara ndagira ngo mbamenyeshe ko mu bantu bazi yifaransa harimo nduhungire yize muri kore belge tuve no kuri icyo afite ukuntu akivuga ukavuga utu mufaransa yaje azi nimiga azi igifaransa kibiri none umuntu ucimigara akayica mu kifaransa n'ubu cyane hano rero icyo avuga urwande rumwe nyine niki impamvu nababwiraga ubushije twavugaga ku biganiro by'u Rwanda n'ahandi nkaba ngo nge nk'umunyamakuru nimbivuga abantu baravuga ngo gute twabisubiragamo hano ibi biganiro biri hagati ya leta ya Congo n'u Rwanda nta kintu kirimo ntibishoboka ntabwo bikunda mu gihe FDLR muri Congo ari nk'amaraso mu mubiri w'umuntu ntabwo wabwira umuntu ngo imareme amaraso ngo ukomeze uhagarare yabakiriye nk'amaraso mu mubiri FDLR nizo ngabo tuve no kuvuga ngo nizo ngabo n'umuntu wese ubagaburira abashimira ko navuga ngo ababwira ngo nimuguma n'inkota y'iburyo y'ibumoso igihe cyose dufite igitutu dushaka kubaza u Rwanda tuzababwira ngo mutuhe ya nkota yacu mutubikiye ari FDLR uva ngo umuntu wese uvuga ati ni gute urwana na rutesha umutwe ajya kureba Congo akayibwira ati mukangure FDLR nayo ukoresha terime bari bunyica ariko reka wenda kambereke sinabivuga ariko nari ngiye kuvuga ngo mu byutse sambwa z'impigi aho nyine sinabivuga ni hafa urumva zirakingiranya hantu kwavuga uti zitubyukirize icyo gihe rero ntabwo Congo ishobora kurekura kandi nungo hano murimo kureba Tshisekedi nabakwa ikamba baza abana ba PM baje ejo bundi bano bantu twabita ko n'abantu batazi ikibazo cya Congo bumvise ikibazo cya Congo nabo babyumviraga kure bumvise ikibazo cya Congo bisanga aribo bakibazwa ariko muri iyi leta yabo ku mashusho y'abantu bamwe mutabona tutumva amajwi yabo avuga mu ijwi riranguruye nk'irya Kayikwamba cyangwa perezida Tshisekedi cyangwa Muyaya nibo bazi ikibazo cya Congo aho umuryango uri ngo bakingure ngo ikibazo cya Congo gisohoke bongera bagashyiramo indi password bagahindura Bemba yagiye ndakubwira ngo iyi si ntigira ubutabera Bemba yagiye mu rukiko mpuzamahanga agirwa umwere
afite umutwe w'inyeshyamba hari abagore n'abakobwa bakivuga ko bafashe ku ngufu muri Kongo buracye mu gitondo urwo rukiko yabereye mu mwere bafungira yo ntaganda wari mwitsinda bivuga ngo yarayobowe na runaka ari mu basirikare bashobora kuba barakoze ibyaha bari bayobowe na runaka bafunga wari uyobowe urumurabireba yego uwayowe ntibamubona kubera iki ntaganda niwe warutangiye gutuma M23 n'abanyarwanda bene wabo bahariye bakatiwe imipaka bavuga ijwi rikwaza avuga ati katumucecekeje uyu munsi kibazo Kongo ifite ni nk'umuntu wayibwira ati twabona dute makenga gusa ndajya nkubwire ngo impamvu y'intambara ni impamvu yo kurwanira amahoro niyo uzi ko abantu bapfuye bagashira uribeshye ntabwo abantu bajya bashiraho hano umuntu wari uhagaze muri control room yo gukora genocide yakorerwaga abatutsi hano yarazingwa inkuru yitwa abatutsi barokotse ntabwo izaganirwa imbwa zarahigaga umuturanyi yaricaga umugabo yicaga umugore we umwana yahigaga se umubyeyi yihekuraga umwana akamutanga bakamwica impande zose zari zahagurutse ngo abatutsi bashire n'uri munda akaba yizeye ko bazaba n'umota abantu bavuye mu masaka abandi bavayo abandi bavayo tanga itangazo uvuga utabarokotse muze sada mahoro ntago bakwirwamo ariko umuntu yarazi ngo ntihazasigara n'uvuga inkuru hari uwo ngo nawe wabonye undi mu majyepfo bisha abantu bose baba batuye mu mureke tuzajya tumukoresha twigisha abana uko abatutsi basaga ndagiye urumva ideoloji cyangwa se imitekerereze abantu rwego yari yagezeho ko ntawe usigara ni nako aba bantu bahora bakora icyatuma niyo babica bagashira ushobora gusanga nk'umwana ukomoka muri aba bavuga ikinyarwanda wahunze wavukiye nko muri Amerika basa aribo bahungiyeyo bashobora kujya batyo bajya korona akabonara amanuka muri iki sabyinyo ati kuyo yatinje kurwana hano basogokuru bambwiye ko ariho hari wacu akaza nka maranga harya maranga ninde Kristi mwaje gutera kudeta turutse muri Amerika none se urabana nkuriya azana n'umwana wamwitwa urabana nk'umuhungu we ntabwo azi Kongo ariko se we yari ahazi usibye ko iriya theatre bamukinishe nabi kwa kundi bagukinisha filime twe mu mashusho turi bubone wapfuye ariko hanze uri muzima hanapfa byanyabyo ariko hari abantu bajya bagwa muri filime kwa kundi bambwira batugiye gukata imodoka akayizinga bazi ngo arayizinga ihagarare yayizinga ikikaraga ikagenda n'umuhungu witwaga Brussel nawe yaguye muri filime naporuka barimo benshi bagwa mu mafilime bakiriho yaratembera iyo rero niyo mpamvu tuvuga ngo Kongo ikibazo ifite mu by'ukuri bijya kugira bitya sinababwiye ngo iyi nkuru y'intambara ya Kongo hari umunsi nzajya nza hano mumfashe mu ntego imisego nk'icyenda noneho nk'umwana wa Shadad urabona ko Shadad ataragira igitekerezo cyo gushaka umugore ariko umwana we akaba ari we uzaba uyoboye ikiganiro mbasi usukuma ariko sha ntinaso twabaga turi kumwe nawe uzamubaze niba Titanic itangira bazana umukecuru ngo tubwire niwe wari uhari wa mukecuru aha ubwo ni muri urwo rugero utanze nuko inkuru izabivuga iriya ntambara ntishobora kurangira bano bantu b'uburasirazuba n'isi yose igifite ikeneye kuri FDLR iyo Kongo rero iri ku gitutu kuko ministri w'ubanyi n'amahanga wayo ku wa mbere ku itariki 16 yatumijweho yatumijeho ambasaderi ubwo n'ambasaderi wabo watumijweho se ambasaderi ahubwo na Amerika iraza kumuhamagara nuko wenda tutari bubimenye uretse gato ambasaderi wa Kongo yatumijweho n'ababirigi yego ambasaderi wa Kongo mu bubirigi yatumijweho rero tariki 16 Nzeri kwisobanura kugize ku mpamvu bakatiye umuturage w'ububirigi yano cyo ngo nyine bamubaze muri bari hari umukongomani w'umubirigi uri mu bumwe bw'amagana igihano cyakatiwe aba bantu 37 bari mu umwe ufite ubwenegihugu bw'ububirigi Jean Jacques Wondo uye na Amerika iraje umuntu umwe akaba njye nababwiye ko bazanyura injiri bembe Nawa muzungu hari nuwo nabonye bavuga ko ngo iwabo ngo bari bazi ko ngagiye mu biruhuko ngo muri Afrika y'Epfo ngo bashiduka bamubona mu mashusho afite imbunda
Nubwo bari bazi kazi kurasa. Cyafashwe nyuma y'ikiganiro ministri w'ubanye n'amahanga wa Kongo wa Bubiligi hajyane bari la Bibu. Yagiranye na mugenzi we wa Kongo Therese Kayikwamba we Ginakita. None se kambaze. Arimo aramubaza abakati ko atamubarije ko arimo gutuma. Mpamvu umuntu. Ahore hari umuntu uturaje w'Bubiligi. Arimo arabona ku muturage wa. N'umuturage w'Bubiligi. Ibyo byo ntacyo babimubaze. Ahubwo babazi aho babaza ukuntu kucyo bamaze gukatira ngo bamaze bati ni gute mwabashyize muri filime twakabaye dukina na mutatubwiye ubu nicyo cyaha ko yatewe yagiye gureka ngo nitewe n'abantu bashaka gushyira icyo ni kimwe hari indi nkuru rero ubundi muri iki kiganiro mfite minjajwa yanjye Shadade usomera habaye iki Shadade ashata ni gute nkwandikira ndabanza nkanyuza mama n'umuruti merci beaucoup ndabanza nkanyuza mama Shadade niwe muntu nandikira kare ni gute nkwandikira ngoza bonjour comment ça va uti wiwi reka banza uki utani tuti ça va bien exclusive exclusive Shadade ndagira ngo usome inkuru yegereza mikoro yegereza mikoro iriho exclusive we fat exclusive tega matwe everywhere is zero twatangiye everywhere is zero between DRC and Rwanda okay semura ni weruka mu rusengero vuba ibyo bintu ndumva harimo ya ngabanyamagambo ngabanyamagambo yesi batarimo inchoera manga bati baka ariko kambabaze buretse hano buri muntu muhakase uyagiye gusoma wowe ugiye gusemura urumva wowe usabwe guceceka wowe ushikuye gushyiraho amashusho kuri kamera twagiye ini Rwanda tangira okay everywhere is zero between DRC and Rwanda buri hose ni 00 hagati y'u Rwanda na Kongo ubwo se kimwe kuri kimwe wowe uvuga uko bivuga ngembe ize baranganye baranganye kimwe kuri kimwe ini Rwanda mu Rwanda oya ikibazo rugusubira inyuma naso ini Rwanda Rwanda ni Rwanda i Rwanda weso we umbe kandi semure nka pastel ini Rwanda i Rwanda muri Angola Angola ntayo bavuze asemuye nk'umuvugizi wa M23 asemuye icyongereza turahangayika minister Therese Wagner ministry Therese Wagner Kayikwamba kubanye n'amahanga wa Congo reject the harmonized plan to neutralize the FDLR reject yanze yajugunye yatsembye yarahakanye Hallelujah. Ee birimo burege the harmonized plan to neutralize the FDLR. Yanzu umugambi wari wumvikanyweho wo kugira ngo bagabanye FDLR cyangwa irandure. Kuyirandure ye. Adukoreshe kurandura. And lift Rwandan defense measures. And lift Rwandan defense measures. Lift left. Lift. Gukuraho bwabwirizi bwabwirizi muri cyabo Rwanda rwashyizeho uvuga ko mu gihe cyose oyaje namfasha as approved by military and intelligence expert from the three countries nkuko byari byumvikanyweho n'abashinzwe gutase mu bihugu bitandukanye bitatu ntago ari bitandukanye bitatu wa murezi ngo nyine bitatu bitandukanye ngo mu Rwanda na Kongo on August 30th 2024 ine rubavu kwitariki 30 z'ukwa 8 2022 irubavu ine rubavu irubavu irwanda irubavu ryanama serene barabivuze Africa intelligence yabivuze minister Wagner ministry Wagner also rejected none yanze any direct dialogue with the M23 ikindi kintu cyose cyase ibindi biganiro byose byahuza n'ima 20 M23 ibitashyiryo amaso ku maso Yanzi biganiro amaso ku maso M23 yari muri waiting room harya mvuze muke gutyo yari hafi ku mupaketi oya gabanyamagambo oya komeze mwatse nkakomeza insomera ariko ni gute aho ni gute yo she strongly opposes the harmonized plan adopted by expert yivuye inyuma nikoze mu mitana kikibwe atana yanze ibyemezo byose byari byafashwe n'inzobere and reject any new expert meeting to elaborate any canopy yindi canopy ndamenya ari biki none mubaze guko canopy wa oya nagari canopy canopy
yanze indi nami ya iyo yose ije ricyashye ubwo ni yaba yizi mpuguke n'imiki byose banze undi muhuru. None the government seems to have listened to our voice by bowing to our demand and responding to our observation. Kwako icyo gikari cyanyu magisoba ngo guverinoma ngo yararide ariko ntishye guverinoma nubwo bigaragara ko yemeye kumva amajwi yacu kugira ngo yubahe ibyemezo byacu and responding inagaragaza nyine icyo igaragaza cyangwa se ngo isubize kuko tubibona. Ati se bad or good? Iki bad or good? Ibi ni byiza cyane bibi biterwa n'uruhando byumvamo cyabiterwa naho poromire ninde muntu wibuka indirimbo y'abatecu baririmbaga maraba yacu ikawa ikawa maraba ikawa ya maraba is very good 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 cyane yese ibintu ni good cyangwa ni bad is very bad very very nice kimenyetso urumva ikintu cyabaye twarimo twibaza ngo i Rwanda habereye nurumva ngiranya mbaza maneko mu biyaga byo hiryo udafite ikibimureba hano utazi byari byo ndabaza ni se ntari kuta ntimuri ya nji Rwanda bakwemera ko ninjira hiyo inama ibera atari inama ibera ati n'abanyamakuru ba hano tuba twabashyizeho utumashini duso niyo bamuvinze tubirebera mu nama cyore nkubwo atari kwabona nk'umuntu wawe urabona ko ya nama y'ushe y'Ubugande waruhari nishyiraho tika nkubwira uko byarangiye ati kayikwamba ibintu yabikwamishije furunzi yabwe ati ndakana nivuye inyuma inyuma ya kayikwamba se n'abantu buhabona bakuze gwatse gakucyohora muhatira icyo kintu gwatse kayikwamba mufate nk'umuntu twumva hari umusaza wagiye kunsabira umugeni gwatse gato aba hari umusaza wabaye umukwe mukuru ari urimo gusabira Shadadi ariko mu byukuri ntabwo Shadadi uwo musaza si uri burongore cyane rwose burongora twese tuba tumuzaho Shadadi cyane Kayikwamba rero buriya nawe agiye nk'umukwe mukuru cyane rwose ariko banyiri kurongora babaraho sinago mujye mubona mu marinete kandi bose kubera iyi si bifite ibibazo babari kuri nete rwose nuko ukomeza kuvuga kagoma zizama niba yazizama ubwonko bwiyongera umuvuduko reka romba bwiruko inkuru yatangiye mbere ko Kayikwamba babiri bamaze Kayikwamba ubwo yabaye ni inkuru yatangiye nuko tuba turino orokopiteri itwara abantu bakuye he hamwe kiwanje eh kada hana bonagane amwagiye mureka komeza kunkubita mu kanwa kiwanje uyu munsi ko nanagize anniversaire imyaka irabahitana noneho yuko yamavuko se ngo yamavuko numva ari kabiri mu ariko nako ni yubire cyarise urumva ari kabiri ari n'inshorora munzarire base y'amazi oya kuri yubire ntiba bakimena amazi reka reka yubire hikiritse ababana hano nta muntu umutagira yubire ndo ni yubire agarakagaka yubire hera kuri 25 uri munsi yayo eh oya barahari da hano warahari warahari da tebo nta yaragira noneho tumanutse dutyo nigiye kajugujugu ivuye aho ikiwanjo baragiye uko bagezeye ntubimbaza ariko kugeraho byarabaye noneho abava ikiwanjo ubwo ni bande urumva nabyo ubisemura numva ashaka kumva ikinyarwanda gisemura yego noneho bajya muri waiting room cyumba cyo gutegereza baricara Kayikwamba vikinja sa nduhungira hafi Kigali n'abandi bose bari abaregerana n'impuguke baza kuganira ku bibazo Kayikwamba no kuvuga ngo ndarahira nivuye inyuma ndagapfusho mbere mu mwenda ubu ni Rwanda Revenue nge niyo mbere mu mwenda yego ntabwo nzaganira na M23 amaso kumaso abivuga n'ese yamenya makuru ko muri waiting room se barabyumvaga bandaga kukuba wiridongo binjira cyangwa hari screen hariya banza kwinyuzanyuza cyangwa hari screen n'abamugaragariza ko hari abategeka ubona ahantu binjiriye nyine kuri ku muryango w'imbere ari umuryango w'imbere ari washing room oya
ku muryango w'imbere cyane urabona hari ukuntu hari ukuntu akana kaba kaje kishe nk'umari dudashaka kwinjira muri saro wabugana n'abantu kagumureba abantu kabatwobiri kose bakajya bari buturenye tw'umwana cyangwa bakabona ridirimira nyeganyega bakanyeganyega nawe ukajya ureba ukavuga ariko abo bana di uko nyirukagaruka ubwo akagahita akavuga ati undi akavuga ati mama arakuvuna Kayikwama rero yahakanye. Wicyo anze namaso ku maso gusa se. Niko ntuzivuga. Eh niko niko ubutumwa buvuga. Keretse uyu muntu wanyandikiye ashobora kuba yabikabirije mu cyongereza cyaye avuga ariko wenda ashobora kuba yavuze ati sinzaganira nayo wenda wakavuga amaso ku maso kuko yanze kwemera ko abo bakuraho irido bakinjira. Ariko abantu bari inyuma y'irido bakacwawe. Urumva bashaka kuganira indirect kuko yanze indirect. Nayo ntago oya gaje garanje. Bosi we yavuze garanje. Uyo niyo mpamvu atugenda. Niyo mpamvu atagenda wenyine. None ambassadeur. Yajyanye n'abantu bose. Ushaka gukubirana nyine. Buretse gatoya. Ariko gukumirana gute nyuma we ntaba bafite. Wese ntaba bafite umva inkuru reri hari. Ubu ni tugiye kongera tukajya gukora n'ubu ntitugiye muri faza y'intambara. Oya dutangiye bundi bushya ahubwo. Uzi ko bino bintu ari nk'indirimbo y'abazayirwa. Ahenge kase. Oya. Ubundi ntambara ya Kongo uyu munsi cyari kihagaritse. Nimwe kare muzana turi atuntu two kudomana. Na hantu nyine hari intambara hago hashira ukwezi sitavuze. Niyo byaba FDR niyo bare FARDC niyo yabarinde ariko nta gice bafata. Ubundi mirwano no gukura umuntu mu gasantire. Nungufata umusozi ugaterekaho ibirindiro. FARDC ejo ndi yarabyiganye. Iranabyandika kuri Twitter iti twafashe iturage ni bari bindi. Nibuke ya name herukejo ubundi yateje ibazo dusoye itangaza. Twavuze ko ari impande urwanda na Kongo twasi. None se kayikwamba se muri entreparantese se nta bintu byari birimo. Entreparantese. Kandi yarasinye impande z'urwanda. Oya tuve ku ibaruwa ya kera. Iyo ubu cyo narafugaga tunasoza ikiganiro nuko intambara igiye gutangira. Takada. Aba muri Kongo. Wa mu cyo kuroga nanga yavuze. Sizi burasirazuba werekeza. Sizi umva sizi fire yari hari yari yibi biganiro. Kandi nubwo batigeze badusohorera imyanzuro yanditse. Ariko nka kano kantu nirebeye umuntu akambwa ati buriya mukino bo ryabihehe. Nirebera. Arambwa ati mwana wa mama ntiwabaho ugiye kuzira umwuma kambe nguhaye mu gakombe utuze ubu. Kandi kure mu 2023 akanagasuzuguro. Ko kugira. Sinshaka kuvugana nawe turebana. Sagasuzuguro. Ubwo nyine umuntu agusuzuguye kuri. Nyine ni umuntu nk'umwana ba wigometse kuri se. Ubwo rero agasuzuguro ari uwanga agasuzuguro karakubitisha ubwo cyane uwanga agasuzuguro nubwo bivuga gutyo ntabwo ko FARDC ejo bundi yigambye ko yigarura ibiturage ntacyo abandi nabo barabwiye ati mutwereke ibyo biturage mwigaruriye bikabura cyangwa ubwo birahari ariko reka tube turya ifite abavugizi benshi rega dore hari umuntu witwa niba ari Wirimanzi sinzi icyo ashinzwe uwo ni nka gavana ari mu bintu by'igiturage avuga ati ngabo twerekaho mwafashe umva babwira ibintu bihari reka tujye gutegereza ikindi gice nubwo nduhungire yaje ntabari watuzaniye ngo twirebere ariko yarasinye sasaba yasinye sasaba z'ijoro ariko rubanda baranasinye ese ubundi burabasinye barabisinze ibyo ibingibi dore ibintu byo ngo biri mu rupapuro woherereje kwa Lorenzo ibi umunsi itangazo ryasohotse ibi bagusomye bizaba birimo bazaba bavuga bati twananiwe kumvikana wenda niho zabizana nko kuya nkuri se detail tu diplomasi ubundi si inama za minisitiri zari zigamije kwemeza ko oya izi nama za minisitiri zari zo kuganira kuganira ibi urabana nkibi bavuga ngo kayikwamba yanze kandi hano harimo ikindi kintu iyo urwanda rero ruba rwateje ikibazo nirwo rwari bukomeze kwanga yego umuntu rero wanga kuko kuvuga ngo ntago nzavugana naye mu Ventura turebana kandi bararwana icyakabiri akavuga ati ibintu byo kuvuga ngo turirukana Burundi FDR ibyo bintu ntago tubijyamo yego mu byukuri ubwo ikindi kiganiro bari bagiye mu cyakabiri ngo Rwanda kuvuga ngo rukure ingabo hose ku mupaka uravuga ko utari bukure kutari bugirane utari bwirukane FDR none ukabwira umuntu ngo ibisambo genda guma micumbi kiri ariko kuraho inzugi zawe ahubwo uyu mwanzuro uvuga ngo ntidushobora na rimwe guhagarika FDR no kuyiranda bivuze ngo muzane ingabo zanyu muzishyirane hafi ku mupaka kuko isaha ni isaha FDR icyakabiri ni ukumenya uyu wanyandikiye ntabwo nongeye kumwandikira uyu wanyandikiye yamwandikira avuga aguhe n'izindi details yambwiye ati iyi nomero guhamagara nkwandikiye wisibe burana simukadesa ijugunya ayijugunya ayijugunya gabana phone
urumva arambira icyo yari namubaza akambira ati kibazo gihari nta nubwo yabihakanaga nk'umuntu uvuga ko atabishoboye hari ukuntu ushobora kuvuga uti yewe ntabwo nshobora kwiruka NFDL ko sinabishoboye yego yego sebuja yamwica ariko yabihakanaga nk'utabikora kandi yabishobora kuko guhakana ikintu udashoboye nk'umuntu akambwira nk'ubundi yambwira abantu ngo sinabasha no kuyobora umudugudu kuko nabwo ushobora kumbwira ngo umuntu yanze gukaraba ari we wavomye cyane nta mugukubitira natangira ku kandi kuyobora ni uguhendahenda ko wakarabye ukabyarawe nyabuneka karaba dore ba nimube muvuya ntabwo rero ibyo nabikora nashaka daso zikatukamuhambira uwo aho rero wose igiye muyobozi rero ikibazo kiri hano ni iyo shusho gifite ariko ikintu gihari icyo ni igihe uvuga uti sinshoboye ibintu nubwo mbona ko ari byo byiza kuyobora abaturage batwaje neza mbona ari byo byiza ariko nge Scovia nta spirit y'ubuyobozi mfite ariko Samu ashobora kuba ataba umusirikare mwiza ariko akaba umuyobozi mwiza w'akarere hanyuma nge nka umunyamakuru mwiza Shadada akaba shehe mwiza Romi akaba hagarariye abase ababerekanye ariko buri iyo umuntu yanze ko muganira inde iyo umuntu yanze ko muganira abashaka kumurwana ni ubwo rero mukubita hababaza ibiki arayikwisabira imiki nyuma y'abaturage izi nama zasobanuraga ko bari bukira ibintu ku murongo hano Kongo yari bwumvika wibuke ko nidi mushaka mu kiganiro mugaru Patrick Muyaya minister and communication wa Kongo nibwo tuza mugitari kunami zaba ku itariki 14 kwezi kwa gatandatu nako kwa gatandatu zuko kwezi kwa 9 nibwo tuzamenya uburyo bavuga ko bagiye guhagarika FDL ariko nibwo bazamenya uburyo bizakorwa byarangiye ibyo za ntase zabe Muyaya nakayikwamba batarimo kuvuga ikintu kimwe abatasi barimo n'abasirikare babo n'abatasi ba Kongo berekanye ibintu uko byakorwa bahurije hamwe batatu no kayikwamba hageze aravuga ati mwese inzobere impuguke maneko sitake kusikia ivi ariko se ntuza nawe ndakura he gatabazi tite wo gacawe ngo amwire uko bavuga mwirangara nacyo ibintu byose baganiriyeho n'igihe inama basubitse basubira umva abantu badukurikiye buretse mvuga iyi sete mwirangara bazigidabo 5 naba nabaruda ninde ru wa undi ninde rudasumbwa rudasumbwa nabatite nibambwire ngo uyu muntu avuze ngo ibizo maneko impuguke inzobere ngo bazanye intumwa zazo nibi simbyemeye byose ndabyanze mubimbwire mwiringara mwo gacu nge misubiramo ntyo mwiringara byose arabyanga nuko uvuga ngo hari ikibazo kirenze cy'abantu bakeka ukuntu Patrick yategaga iyi nama ya itariki 14 gisubizo uko aremuku yansubizaga mbwa ati kadutegereze iyi nama kandi izi nama iyo zimara gufata umwanzuro wo kujya kuri step ikurikiye nibwo abakuru b'ibihugu biteguraga nabo kuzahura none ubu Kayikwamba na Nduhungire he twabuze gica ubwo ndavuga mu kinyarwanda bahawe raporo n'inzobere bazihaye umwanya ariko none ibyo iby'inzobere byazanye ntibabyemera ni nka kwa kundi umuntu avuga ngo ndabihakana none se ni byagenze bite ndabihakana wagize ute ndabihakana umva reka mbereke reka dushimire mwe mubana natwe muri ibi biganiro ko mukomeza kudutera inkunga abaza kwamamaza turashimira abakiriye barimo kugana mic ndagira ngo mumenyeshe ko miliyoni 100 umuntu azigura ikibanza akazajya mu mujyi wa Kigali gusaba icyangombwa akazana injiniyeri ariko miliyoni 40 waba uziguze ibyumba 2 muri mic ukaba ubicuruza ko birimo abaturage basanzwe bakoramo bakaba bakwishyura noneho inyungu izakomokaho ukayiguramo bya bibanza cya kibanza cya miliyoni 40 noneho ukacyubaka ufite n'inyuma aho andi wakuye inuzi ubwo nizera ko abantu barimo kugana mic turashimira cyane pe abanyandikira bambwira ati twagiye kureba bagize bate iyo mukoze kira gikorwa bamu duteye inkunga kuko wadutumiye twamutumikiye aturangira nundi akaturangira nundi kandi dutunzwe n'aba bantu dutumikira reka dusonze ikiganiro tubashimira twizera ko mukomeza kubana natwe
ubwo Sam urimo ushaka ibase yo kumvomerera nkaho yakambajije icyonwa ni ejo nimubona atari mu kiganiro uzamenye ko namwirengeje nyinitse mwibase oya nakujyana ku kivuwe na konzi kwa yo mwibase wenda wayoga bakuniwa turiye kakagezira aho ngo karakamye karakamye pe karagenda ngaye ngo iyi karaka eh ariko agiye gakama umucanga ukaburi hejuru kuburyo n'umwana uri mukinu umucanga ariko murashira umucanga twizere ko umucanga wa Nyanza utazavaho kaba nkwa rutsiro rutsiro umucanga wa rutsiro waguyemo ministeri ugwamo gavana ugwamo komite nyobozi y'akarere n'abajyanama byose umucanga wa rutsiro undi waguyemo abandi baguyemo sinyamenye amabara yabo sanga n'abacamanza barahavuniye gukiki uraho barimo n'abagize yee aho mugira ibihe byiza rero nshimire Sam wazindutse na shada dukomeza kwisibisha SMS nimubona haraho bayisharinze umenye kari wifite uko gye narayibonye ndayimuha ndayisiba ubwo nawe niwe wisigaranye na yaraje bazo mfite Narumeho rero urimo kudusemurira bavuga kayikwamba kongeraho nandi mazina kayibamba niba ari kayibamba na Teo dufashe kuhanga bw'ibyuma ndetse na mugenzi we ninde bari kumwe ni bose na Diodone bose ubwo nabandi bose badufashe mukomeze kugira ibihe byiza